Ntukajye unyinisha. Mashini N'ubundi nakubonye, ntabwo bakubaga ngo mahano upfe gutya. Ngeze ndi wowe uri igikara nkawe. Amaraso amatuka batwiba duhimana ububizakinahe abandimwe mu binkora ikingo. Ese mubaniwe dufike ko turi amaraso amwe, tukaba twirirwa duhimana ububizakirane muvandimwe mu bikora ikintu uhinduke basi. Ese muvandimwe dufike ko turi amaraso amwe, tukaba twirirwa duhimana ubu bizakirahe muvandimwe mu bikora ikintu uhinduke basi. Oh. Ese muvandimwe fiki ko turi amaraso tukaba twirirwa duhimana ubu bizacirahe muvandimwe mu bikora ikintu uhinduke basi. Ese muvandimwe dufike ko turi amaraso amwe, tukaba Nawe urarwana nzi. duhimana ubu bizacirahe muvandimwe mu bikora ikintu uhinduke basi. Beta! Ese muvandimwe We Beta! fiki ko turi amaraso amwe, tukaba twirirwa duhimana ubu bizacirahe muvandimwe mu bikora ikintu uhinduke basi. Imana nirebera neza. Mwese nambara ngenda mbona ngiye mbona uba wansize mu buriri, wumva yuko ngiye kare wowe ngo uba wafuze, uba wibagiwe ahantu wafuze imyenda. Aha, akavuyo kawe, akavuyo kawe. Umupira wanjye wasizemo mwana ko ndi kubera kumva. Hano bamwishe shana kundi. Namiyaga nagushyiriramo nawe urabizi. Gira vuba mwana tugende. Nigeze mbona woga, nkaba mbona urimo urambara. Nta mwanya nari mfite. Afe ugira umwanda rero nawe. Hasi wowe kugira ngo noge buri munsi, buri munsi, buri munsi. Ntabwo wakoga buri munsi, ariko se none ku buryo wajya ku ishuri utoze. Ahubwo umva agatekerezo mpise ngira. Nzanira utuzi noge mu maso. Utuzi? Iyo ushaka ko muri kugira ngo turebe ko twavuye hano. Ariko nawe rero uba wagondetse. Uzi igeze kuri gate wakiriwe utagondetse ikintu bagukubita. Ibyana byo muri pitu barabikosora. Ubu nkanjye niyo nagenda saa 6. Igiti kiba gihari imana. Se garafu bazabuze agakandara hariya ugiye mba nameze neza. Wese wazaguza agafone ukajya ujyana ku ishuri. Aha, phone nawe urayirata. Akangaka ndakajyana. Urayirata nda mu munsi master yifashe. Ntawe uri bumvuge nubwo kano wakamenyemo amazi ko ndibuze kugasiga. Aha. Nzanira utwo tuzi mani ndi gukererwa. Ariko urambona. Ewa nesize agakandara nyine ubwo nta nkweto zifunze ngira. Urumva? Ubwo nta nkweto zifunze ngira. Yambaye ibisirayidi. Nyine nta nkweto nayo nyine. Ajya umbwira akakuvaza ngo si imfura. Ngo ntabwo wambara inkweto ntabwo z'ukuntu. ugira ugira umwanda nakubonye. Agakweto kari kunuka ntabwo wakamba. Sinambaye inkweto ibintu bwarafu kakuzanira amazi noneho. Birava mani njye ndi gutinda kandi nta mwanya mba nifitiye. Naganaguza n'inkweto. Tuzanyaza ni ukuzazishakira umuti. Naba ngura wiki. Nzambara zimeze gutya ndebe yuko cya kigore kizanyanga. Kandi nicyo kirimo ibiceri byo kuzikora, urabona ni igikeneye. Banguka sha! Ubu ngubu ngiye kuzajya mubwira nk'umubosi. Banguka nitwo tuzi. Kira. Amazi se niyo yanyweye ku kigage cyagwengeye, aho abanza ntiwahora amazi. Ubu ngubu ndakuzi, we wabona uyavomye n'umuhoza no muri rikori. Inko. Narangiza. Ubu ngiye kureba noneho. Hano hari ikayi ya shimi. Ikayi ya shimi hano ngaha. Tucuze ukuntu hamereye nabi. Hari akadovari bari baduhaye ko muri shimi. Ya bintu. Iki se kandi? Bigenze bite se? Iki se? Fe, ntukirize rero, ntukirize, dore urakuze. Umunsi mu mazi wasangaga mutuye ntugera umbwirire so. Ntukaza se nawe ibintu uri buzi ko wari umbujije kwikorera ibyo yari gukora. Dore ako karirimbo ndagaharaye. Ntugera umbwirire so. Garafe karamangiri. Hano ndi kubona mu gikapu. Genda urebe. Umva nyine garafe. Suri mu ki garafe? Ntugera umbwirire so. Ungana mwakora ibyo bintu. Abaga kagahene maze tumutekereza. Afe nawe uraraniranye rero. Igihe wahiriye ukaraba waba utarakarabye none Shagira vuba tugende. si warabitsemo n'ibiki garafe? Yaba tugende. Burya nta cyayi cyari cyashya ngo nzane na ninywere. Se ku mugari garafe tujya guhita tunywa icyayi. Genda nyine uzane nacyo ninywere. Oya ariko ntacyo tunywa. N'urira umunsi wawe. Oya inywa amazi yonyine wara turanywa tugarutse. Genda mwana uzane icyayi. Garafe ntuko wikerera ubuntu kuko ni ibyayi. Iki gikapu ujye kwiga nde. Ko mba nkwingingira kwiga wagira ngo ni igihe gukunda. Garafe ngiye kujya nkwihorera. Ariko rero manzi uri muri umuna wa satani. Akira. Akira. Ko ntabwo usiga. Uzane- Niba urugongo ugiye wava aha. Ntabwo nagenda nanyweye icyayi, niba ari bubanza duteke. Tugende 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 tugende. Gusa umusatsi wakujya kweri. Njye ntabwo njyayo nawe ku ishuri. Uransebya pe. Niba umusatsi ufite. Rutukuye n'aya maso. Ntabwo abatukujwe n'iki? Garafe ubundi twebwe no mu ishuri bari baje kwigisha umuco urumva? Urumva? Uburyo utakwinjira mu ishuri utashoboje. Oya, banze nicyo gake. Genda Mbanze nkora icyo bita kuruhura umutima. Ntidusere rwose muri iki gitondo dore amasaha yakoze. Garafe twagiye rero. Tugomba kugenda. Akomeje kwibwira agasenda gake pe. Garafe Aga? batugere ntara ayo mazi turanywa ugarutse. Nyamara wanabikora wowe. Wambuka mwana ntabwo nagusiga mu nzu wenda wabimukira cyane. Wiga abandi bari kukwiga. Bambuka bambuka. Dore nawe ngiye kwicara nige cyangwa wowe wicare wige. Ese muba nimwe dufike ko turi amaraso amwe tukaba twirirwa duhimana ubwo bizakira he muvandimwe mubikora iki ngo uhinduke basi. Dore rero nibyo nakubwiraga. Ese muvandimwe Abana. dufike ko turi amaraso Umurozi wararyohaga burya. Bitoki nyinshi Kandi cyane. n'ubu ngubu mbona waryoha. Njye narapima noneho njyewe naragukubitaga mugakwinga. Garafe ndishonje ariko oya. Ntacyo bitwaye none. Ndashonje. Udushyi ko turaba turi ku ntoki hari ubwo turaba turi. Ushaka ko dukina? Iki? Tukine? Ukina? Ndiyaminiye. Ubwo ni Ubundi ngenda gukubita paka. Ngora abantu. Ndabanza. dufike ko turi amaraso amwe tukaba Ese utacika. Garafe ati tugataha mwana kubakira. Dore njyewe nta muntu ujya uncika gutyo Reka gutyo. dutahe. Dore ubundi urushyi rwanjye ni rwa rundi bakubita umuntu akazongera. Ariko ni ku ntoki ntabwo wazongera ko nawe mvuze ku matama se. Nari ndi kwikina ntabwo nashaka kubikina. Ntabwo nshaka kubikina. Ntabwo nshaka kubikina. Ngo ni ukunyishyura ariko ntabwo ari cyane nkubita. Turakina gake nka gatatu. Ese we. Ni ukongera nkubitaga. Ako kamwe. Ako nizizi ko uri umugome. Oya, dukireho bwa nyuma na nyuma na nyuma. Umeze ute? Meze ute se? Aka gasenda se karyoshye? Uri umugome. Kubyumva gusa kararyohereye, karasoseye, karimo mayoneze twa chipusi na twa Turwanira aha. Na twa noza. Ese mubaniwe? Igikapu cyanjye! Haguruka. Igikapu cyanjye! Igikapu cya se? Reba imyenda yanjye urayifura, igikapu cyanjye nacyo uragifura. Ntabyo pfura noneho. Karapfuye, dutahe. Ntabwo naje niba utabifura. Ndabifura, dutahe. Ndabifura ariko dutahe. Agapfuye ubwo karapfuye siko nashaka inkoni njyewe nagukubitaho. Umunanzanira n'imodoka yo Iyo nshaka guhaguruka. Karapfuye kubwo ni uburezi kandi ni uburezi kandi nyingi. Banza mbwira ko urabifura. Karapfuye niwe ushaka undi nagukubita wambwiye ngo. Banza mbwira ko urabifura. Ndabifura noneho. Uri karapfuye. Reka uruba wiruze. Mwene niwe mukuru nawe ni njyewe mukuru. Kari ubishatse kuzana ibyo kurwana nkahita nkwereka gafuta. Nari kubwira we ntabwo wanshobora, uri umwana kuri njyewe. We ntabwo wanshobora. Ni wowe Ese mubaniwe dufike ko turi amaraso amwe, tukaba twirirwa duhimana, ubwo bizakira he? Muvandimwe mubi, ukora iki uhinduke basi? Ese muvandimwe dufike ko turi amaraso amwe?